nitwa jean claude rubirandinda umupadirado weseze ya kibungo mu rwanda ngiye kubaganira ku isomo rya kateshezi urugendo rw'umukateshisite n'umwigishwa ihame ririmo ni uko urugendo rw'umukateshisite n'umwigishwa ari umuhamagaro w'imana imyifatire y'umutima dukwiye kugira tumenye kwitaba igira imana iduhamagaye dukomeje kuzirikana ko cateshezi ari ubutumwa bw'ibanze bwa kiliziya busozwa n'uwabatijwe wese buri wese ku rwego rwe kiliziya yifuza ko ubwigishwa bw'abakuru bugamije gutegura abifuza amasakame n'ibanze ubu urugero rwa kateshisi zose zishoboka aha rero mu n'umwigishwa bakorana urugendo barera ukwemera reka tuganire ni umuntu uciye akenge ushaka gutegurwa ngo azahabwe batisima ntiwabatijwe akira uruhinja rugejeje igihe cyo kwitegura kalisitia no gukomezwa buri wese agenda ashyirwa mu cyiciro kimukwiriye umukatishijisite se ni muntu ntoki ni umuntu w'umukristo uhamagawe n'imana muri kiliziya ngo yoherezwe n'umwepisikopi ko ijambo ry'imana agira atyo uruhare ku butumwa bwa we mwigisha mukuru akoreshwa na roho mutagatifu akagirira abantu ngo bagire ukwemera guhamye imana yifuza rero ko abantu bose bakira akagera aho bamenya ukuri reka tubyerekane mu ibanjiri amagambo yo mu ibanjiri ntabwo uko yanditswe na Yohani muri icyo gihe yezu yaravuze ati simwe mwantoye ahubwo bunigiye wabatoye maze mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto kandi imbuto yanyu igumeho bityo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye azakibahe icyo mbategetse ni uko mukundana iyo mwibanje ni agatifu reka dusesengure yezu yabwiraga intumwa ze yabashishikarizaga kugira ibitekerezo n'ibyifuzo nk'ibi yifuza ko wungu na we ibyo bituma abera imbuto nyinshi kandi zikaguma ntabwo bikorwa ngo byuzure umunsi umwe urugendo mucateshiste n'umwigisha bakorana rwinjiza umuntu mu bukirisite buhoro ni umuhamagaro w'imana usaba ko umwigishwa atega amatwi akumvijwe ijwi ryayo akitaba mbese tubigeranye n'ibyo yize amaze kuvuga umuntu ukuze utegurirwa guhabwa amasakaramu y'ibanze agenda ashyirwa mu ntera hakurikijwe uko ahajya mbere mu guhinduka no gucengerwa n'amahame y'ubukristo izo ntera zirangwa n'imihango ya liturigia yabugenewe ku buryo umunsi wa batisimu ugera hasigaye gusa gusukwaho amazi umwigishwa ashyikirizwa umukateshishite avuye mu muryango remezo umukateshishite akazamusubiza muri uwo muryango remezo amaze kubona amasakaramuye y’ibanze ni urugendo rufite ibyiciro abahamagarwa abemera abategurwa n'abatowe rugabanyijemo ibihe bine bizuzanya ariko bitareshya igihe cya mbere cy'ubwigishwa igihe cya kabiri cy'ubwigishwa nyirizina igihe cya gatatu cy'ubwigishwa cyisukurwa n'imurikirwa igihe cya kane cy'ubwigishwa cy'imenyerezwa ry'abakirisitu bashya ducengera isomo igihe cya mbere cy'ubwigishwa kigenewe guha abashaka kuba abakirisitu umusogongero w'inkuru nziza ya hejuru kirisitu bamenyeshwa mu ncampake imana data n'uyohereje nk'umukiza w'abantu bose Yezu kirisitu kugira ngo romu mutagatifu abamurikire abagezeho guhinduka by'ukuri no kwakira inkuru nziza babikuye ku mutima izo nyigisho zihabwa abatangizi bitwa abahamagarwa umutangizi agera ku ntera ya mbere aho aba afite ingorane zo guhinduka arwana no kuba umukristo no kuba yakakirwa ngo abe umwigishwa ni uguhinduka by'intangiriro arwana n'icyaha agenda asingira urukundo rw'imana yakira ukwemera mu ntangiriro yako agakuza agakuzugushaka kwe mu gukurikira yesu akamukunda akamurika akamukwega akifuza gusaba batisimu birangira akorerwaho umuhango umwinjiza mu rwego rw'abigishwa igihe cya kabiri cy'ubwigishwa nyirizina umuntu yakira ukwemera agahinduka kuko ahabwa inyigisho za gatisimu ku buryo burambuye zituma akomeza muri nkurwo kwemera ntasubira inyuma agategurirwa buhoro buhoro guhabwa amasakaramu y'ibanze n'igihe kirekire abigishwa bitwa abemera ibi rero biza bishimangira ibyo aba yarabonye mu muryango remezo mbere y'uko yakirwa nk'umutangizi ufata inyigisho z'ibanze amenyeshwa bwa mbere inkuru nziza ya jizukirisitu nk'umuryango urimezo aba yaranditswe agatozwa kuvuga amasengesho iyo ahazwi mu bigishwa atangira izo nyigisho zo zerekeye rimwe agize n’isi ukuza k'umucunguzi amahame ya kiliziya no kubaho gikirisitu ndetse n'amategeko y'imana habamo no gutozwa ibikorwa by'urukundo aha rero kubimenya iyo igihe cyo guhabwa amasakaramintu y'ibanze cyegereje bashyirwa mu rwego rw'abategurwa bigishwa amategeko y'imana n'amasakaramintu indangakwemera bakorwa n'umuhango wayifata igihe cya gatatu cy'ubwigishwa n’ikisukurwa n'imurikirwa ni kigufi cyane gihuranira gihurirana n'igisibo gitegura umunsi wa pasiparumu gihe abemera bahabwa inyigisho zijyanye n'iyamamaza ry'inkuru nziza y'agakiza nyuma bakajya mu biruhuko abo mu wa kabiri bigishwa amasomo ajyanye n'amasakaramu y'ibanze yinjiza abantu mu bukirisitu batisimu bukarisitia n'ubukomezwa aho basanze bakwiye bakorerwaho umuhango wo gushyirwa mu rwego rw'abatowe bijyana no kwandikisha izina rya batisimu ku rutonde rw'abazabatizwa kuri pasika icyumweru cya mbere cy'igisibo nibwo bigishwa bakorerwaho umuhango wo gutorwa icyumweru cya gatatu icya kane n'icya gatanu cy'igisibo bakorerwaho umuhango w'ubucengeza ni ugusengera abari hafi kubatizwa igihe cyagera bagahabwa baticimu n'ukarisitiya igihe cya kane cy'ubwigishwa ni ikimenyerezwa ry'abakirisitu bashya iki gihe kigenewe imenyerezwa ry'abakirisitu bashya bamara igihe igihembwe bahabwa inyigisho zibafasha kuryoherwa n'amabanga akomeye baba bamaze kwikirizwa mu masangano y'ibanze abo bitwa abaheruka kubatizwa bijyana n'ibikorwa byo kwitegura isakamire ry'ubukomiswa ritangwa mu mpeshyi batozwa kuvuga ishapure ibikorwa by'urukundo nabyo bigakomeza reka dushyire isomo mu buzima ni ubuzima bw'abigishwa abo mu wa mbere abemera bakomeza kwigishwa amatwara y'ubukristo n'amahame yabwo bityo bakamenya uwo bemeye n'icyo bagomba gukora basoza basiga amavuta y'ubwigishwa banashyikizwa n'isengesho rya dawuri mu ijuru bahita bajya mu cyiciro cy'abategurwa aho mu wa kabiri abaheruka kubatizwa bakomeza inyigisho zibibutsa ingabire batisimu n'andi masakaramende hatangwa kandi inyigisho zirimo ubuhamya bw'abakirisitu baho bukwemera kugira ngo bashya bagende bagana buhoro buhoro urwo rugero bigana buhoro buhoro urwo rugero rwiza rw'ubutwari mu gukurikira kirisitu bityo barangize bakomezwa reka twerekezeho urwo rugendo haba ugutsindagira isahani iri hagati y'amasakaramu ya kiliziya n'ubuhamya bw'abakirisitu baba baragize amahirwe yo kwakira ingabire yo guhorwa imana urugero rw'abahuye imana mu buganda abaturanyi bacu ba hafi baradufasha cyane kuba mu kwemera kwabo barahowe imana bitugaragariza ko bakoze neza urugendo rwabo n'abakateshisite babatoje ariko aba mbere hambere tureberaho ni intumwa za kirisite zapfuye zihowe uwabatoye aha ni wacu abigishwa batozwa imigenzo myiza ya gikirisite ubutumwa bwo muri mu muryango remezo kumenya no gukunda bikira mariya nyuma batozwa kwitanga no gukora ibikorwa by'urukundo mu miryango ya gisiyo gatolika hazamo kubatoza kubahiriza amategeko y'imana n'amabwiriza ya kiliziya kugira ngo bibafashe mu mibereho ya kikirisitu aho mwaka wa mbere n'uwa kabiri bagenda basura mu mahamya bayisesengura isisho rya dawuri mu ijuru baryiga ku buryo bwimbitse bibafasha kwitaba ijwi ry'imana mu buryo bunoze kuko ariyo iba ihamagara umwigishwa inyuze ku mukateshisite reka dukomotanye byose twabonye ko imihango igenda isobekerana mu nyigisho uko umwigisha agenda atera urutambwe mu kwemera ni nako imihango igenda ikorwa iyo mihango rero niyigiye kwinjizwa mu bwigishwa mwaka wa mbere gushyikirizwa indangakwemera mu mwaka wa mbere n'uwa kabiri gusibwa amavuta y'abigishwa umwaka wa mbere gushyikirizwa isenge ryenda buri mu ijoro umwaka wa mbere umuhango wayifata umwaka wa kabiri bikorwa rimwe hamwe no gushikizwa indaga n kwemerana bitegura bya hafi ku masakramentu injinjisho zose ziba zirangiye pamaze kubazwa ubucengeza h ngabire uri mugiye k i n y e r e r o ugambiri u g a k a r i b i r i n'ubuga butatu akuri cyayitaburo d a m a s a k r a m e n t twabanye twabonye kandi ko abigira ugakomezwa baba bari mu mwaka wa kabiri biga guhera kuri pasika bakagera mu mpera z'ukwa gatandatu mu gihe cya mbere atatu nguko biga ku buzima bwa gikirisitu bikajyana n'inyigisho kuri rompuwe tagatifu twibutse ko mbere gato muri kiliziya iri mu rwanda umukatashyize n'umwigishwa bakorana urugendo mu gihe cy'imyaka ine kubera ko abanyarwanda bamaze kujijuka muri rusange barukora mu myaka ibiri gusa muri iki gihe bakaba barabatijwe ni umuhamagaro rero w'imana ugomba kwitabwaho dusengera hamwe tuvuga isengesho ryo gusabira abigishwa nyagasani nyakasanimana umutegetsi wacu wowe uhamagara abantu bose ukabatorera umwana wawe yezu kirisitu ngo ubeheye ubugingo bw'iteka umaze kubatagatifurisha ingabire y'igitambuke gitagatifu turakwinginze ngo urebe nimugwihe abigishwa bacu uwugurira amatwi y'umutima wabo bakira inkuru nziza y'umwana wawe bari kukwemera ku bayobora ku iriba rya batisimu bavuke bundi bushya bagirwe imbabazi z'ibyaha byabo maze babe ingingo nzima z'umubiri wa kirisitu mpandeshora byose barayiteka worumbukisha kiriziya yawe abana bashya ubudahwema ukomeze utubure ukwemera n'ubujijuke mu bigishwa bacu iyo bamara kuvuka ubwa kabiri mu iriba ry'abatisimu babarirwe mu ntore wihitiyemo urugero rwiza rwacu twese aho batanze kubatizwa rubakomeze kandi dufatanye nabo twamaze izina ryawe dukeshe umukiro witeka tuyagusabye bwa hezo kirisitu umwana w'intwami wacu ubana mu gatekanwa ingaragu mu kagatifu mu ryose igikorwa rero twakora twiyibutse ibitero bya gatigisimu twabonye kwemera imana bibuga iki twakomeza ukwemera kwacu dute murakoze ndabashimiye gutega amatwi iki kiganiro